Fite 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 fite. Chapurisha chapurisha iriya nini, ako gatoya kugamo ngo amasike bikinini. He ico iki, yes, niki niki. Wewe changa benshi. Reka nkubwire rero wa mwana wicanga benshi. Kumva. Bibaye ubwa mbere n'ubwa nyuma twicaranye ku izi ntebe ndimo ndakugira inama, ube wayumvise cyangwa utayumvise, ibindi bizakubaho uzabaga wifashe. Uragora nawe ugakabye. Kuko ngewe ibintu nkugira inama nkabona urabita inyuma ya kure. So rero ikintu kigiye gukurikiraho, ibindi bizakubaho uzabaga wifashe, kuko ndabona inama nkugira zose ndi guta inyuma ya kure. Nawe uri kugorana ugakabye. Ibindi byose bizakubaho, gukaraba buri kimwe cyose ukimenyere, dore n'agasuzuguro Ibintu kari byose barindura rindura. N'agasuzuguro kari, mureke nigire mu kazi wa mwana we. Mwana w'imbwa twabuye bicanga benshi koreka ibicanga benshi koreka kuba data mama barusize bivuga zazinywa n'ibinaba ngombwa nzibiri iwacu n'amaguru byo kuja ranganga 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 ngo nyoko nasiga ngo mama na data ngo baradusize. Amategeko ari kuzana muri izi minsi ari kunjisha aho ashaka hose hose ngo anyuranyura ariko ngatisha muri pine ry'imodoka, ngiye kumukanga mukange ku buryo n'ikindi gihe cyose azaje arandeba akambonamo shitani iri kugenda gashibutisi. N'undi mukuru wawe ngo ugomba kunyura ngo ukamfata ngasuku ngo data na mama barapfuye ngo uraziga zabasangayo hari itike bisaba se wenda ni uburozi bwa Mukamusoni. Zose naziguriye azinya kuba benshi ngo usohokaga mu gitondo ukagaruka saa munani z'ijoro akubitwa n'inkuba akagwa muri sebe yarakamara. None nayimara amasha amategeko ariko n'ubundi nubwo yakirwa ari kuvuga byinshi ariko kujya araza ari kumvangavanga buri munsi buri munsi buri munsi ngo ejo urataha kare ngo uracyari umwana acyari umwana umusigara nawe nshaza ari kumbwira ubu tugiye gukora ikintu cyitwa ihangana. Ikibazo ngeze iri gushiramo njya kugira buri kanya buri kanya buri kanya. Wewe bicanga benshi. Shutisi urukumbaza icyo wamushinze ngo uraza urukomoka wamuhereye imbere urukomoka hano ni mu ikusanyirizo ry'imbwa, aha ni kwa veterineri wanjije. Uje uraziba igihe ugeze hano uri kubona ndi mu giterane turi gukora konseri y'ibirori ariko uzi ko utakigira n'isoni wanjije ukabyuka ukaza kumpamagara mu gitondo mpfa kubwira urukumbona ubu munsi wambonye reba hano karifu fata faka agacucu. Kinyendaro. Noneho no kumbona nazinyweye no ubutaha noneho uzambara ndi kumwe n'amafege wanjye n'isoni fata faka ngiye kugenda nywa amafege buri munsi imbara yose mu poromire zose zose ngenda zinywa none kuyo bizagera bikaguca mukaba nk'umusazi ku gasozi wawe hiringire. Ko rero indamuka ngiye kuryama hamwe na kiriya kintu kirangura umwuka ngiye kuryama hamwe naco gicaracara kinyishe kandi ibitotsi biranyishe. Cyarakaye kigura nk'ikidayimoni. Azi ubundi n'ubundi wakirarira n'ubundi mu muhanda ko naharara bugaca. Yakwirarasha. Ubundi aho kujya mu mwanya kapfa. Ntukameneke muvungu wanjye. Iyi ni imvura yanjye. Ewe. Uzangumbura sha, uzanabona noneho ko ngewe ndi noneho ibyo bigaragara byose noneho ko hano bizahera bikarangira wa gicucu. Kamana system vampire. Uzanamenya ko n'ibintu noneho byanahindutse. Ugiye kwiryamira. Nibo bahungu banjye twavukanye, nibo bashaka kuba. Aba nibo bakuru banjye sha. Noneho sha uzabibona muhirimbiri wambukaho. Ugabona ubona ko n'ibintu byahindutse. Ugiye gutangira kuba amafege, ubugoro, ikintu cyose. Uzabona akapfa. Sha, sha, ndogo ukamenyeka sha. Aba nibo bakuru banjye ariko n'ubundi. Iriya ni imbwa, uriya mwana ni umuseke. Kiriya cihehesho. Se umwana kweri bapfuye urupfu gihumbi. Reba amayoga, reba iki mana yanjye. We bicanga we. We. Ngaho reba nk'ahantu waraye kweri. Sha nararumbije pe, nararumbije. Njye nakunywesheje inzoga. Nakunywesheje inzoga njyewe. Haguruka we, haguruka, haguruka tuvugane we. Yewe yewe data we. Nshaka no kumenya ahantu wakuye ayo mafaranga wanywereye. Sha wanzamura mwana. Sha wanzamura mwana. Sha haguruka tuvugane wa cyana we. Agira ngo mwimene by'amavide. Uri umugome. Ibaza ugeze kujya uramba tukaramvumbatishije amavide ijoro ryose. Ukaja kuryama buri gihe ukandaza. Haguruka tuvugane we, Mama amagambo make. barareba bino bintu. Sha nabyo narabibonye mwana muri Kigali nda mukuru wawe njyanye ko ndasiko. Sha nzamura. Nzamura mwana. Naze kunywesheje se? Naze kunywesheje njyewe. Ese nk'ubwo amafaranga wanywereye ubundi wayakuye he? Akuyuzima nabwiye. Nari neza neza buriya. Maze urebera ukuntu bari bavumbatije amavide wagira ngo sina ubwo ubwo muzabukwiza uyu mwana. Ewe, we. Cara hano tuvugane. Nta magambo menshi nkeneye. Uretse gato. Bicanga we. Umugira inama buri munsi, buri munsi, buri munsi. Ntabwo unyumva. Ese ubundi amafaranga wanywera wayakuye? Birakureba se. Ntabwo bikureba. Yereka nkubwire rero sasa. Bibaye ubwa mbere n'ubwa nyuma twicaranye ku yindi. Uranyumva neza? Ibizakubaho uzabaga wifashe. Genda sha. Wimanuka ndabona izindi. Mukandabona izindi wicuze. Zose zashizemo. Asigaye akana kamwe kugira. Iwawe nka sitarajya ukavuga byakwica neza neza ugapfa bagahamba inyana y'imbwa. Mukandabona izina nawe ugiye kuja urambona buri munsi ndi mu bizungu gusa buri munsi buri munsi buri munsi mu bizungu ugeze ku munsi n'uzabasanga. Uzabona nanjye guhangana n'uburiri ariko rero aya naho ubundi se mwana uriya mwana tukigana wabonaga rwose nta mari murimo nagize gutya mba ndamubonye mbaza ngo yari ameze ute reka da ziko nagize ngo neza akomotse i Burayi wallahi sibye kimwe nuko nyine nanjye narijijishije ya gusa nabonaga adasanzwe noneho muheruka kera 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 tukiga muri za 9 years aho ngaho rwo muheruka azi ko ari byo kuko wowe Ndanabyibutse neza. Aho se wagize ngo we nese ntabwo ujya umureba kumbuka? Njye mbona n'imbuga yazitwitse da, ameze neza. Namubeshye kuko gahunda ze ntabwo ziheruka, ntabwo mperuka n'amakuru yiwe. Ushatse wanyibwirira pe. Oya, buriya rero natwe hagiye hacamo ibihe byo guhiga kugira ute, mana, ubuzima bukendera nawe. N'ubundi bariya abakobwa barahindagurika nk'uko namubonye. Ndabizi, wabona man, ndabizi, uzi noneho ndabizi, reba ndabizi. ka kana bitaga ka kana kari agashuti kawe sha. Ah. Kadada, Kadada. Kadada. Eh. Ndamwibuka. Kadada. Inshuti yanjye akenshi yakundaga kumbwira ko tumeze neza. Ejo bundi twahuriye mu mujyi. Kadada. Ah. Kadada yahindutse Kadede, urumva? Man. Ni agakirikare. Ntabwo mperuka mwana, namubeshye. Naho ubundi buzima burahinduka mwana, ubuzima burahinduka buriya. Naho ubundi ni ukuvuga ngo ujye ukurikiza nyine n'ibihe byagiye bihita. Ndabyumva. Bizinesi zawe se uzigeze? Buriya projet mfite nyinshi cyane, like mfite no kwagura mu muziki nyarwanda. Buriya naje gusanga umuziki nyarwanda ari byinshi twiteganyamo, dufite impano nyinshi dufite kuzidevelopinga. Niyo mpamvu naje kuvuga ati kana shoremo gakeya muri projet z'umuziki. Ko nari nzi ko wabivuyemo mwana. Wapi? Nzi ko wabivuyemo karante kangahe. En plus ubu ngubu ndi gufonda kampani runaka, urukumva, yanjye mu mazina yanjye. Mfite kwa uploadinga nuza amavideo n'ama lyrics y'indirimbo, imiziki nyarwanda y'abana bakizamuka. Oya, miziki imaze kugeramo amafaranga. Urumva neza rero. Uramenye nawe utazandika imitungo kuri nyoko. Umva, ntabwo nabikora. Urumva, niyo mpamvu mvuga ati ndi kwa uploadinga nuza imiziki y'abana bato bakizamuka kugira ngo tube ko twazamura umuziki nyarwanda. Oya, hariyo urimo amafaranga mwana. Ah, mbo ndabwira ko iya projet nari mfite yo kwagura muzika nyarwanda, niyo mpamvu nashinze label ya Kevati Nibi like Nove Company kugira ngo izamure label muzika nyarwanda y'abana bagifite talent. Umeze ute, boss? Ah, bimeze bite, Habima? Amakuru? Amahoro. Ah, ndabona umeze neza sha. Ah, nta kibazo. Siko wasuri buto ntabyibushye. Kubera iki se? Ndabona yabyibushye, tuba gake. Shamereza akantu ninywere. Meza agakevante hariya ninywere. Agakevante? Ndabona Ako kari kameze neza. Nawe urishyurira rimwe. Ndishyurira rimwe. Kuko wasanze inzoga zose warazimariye mu rugo mwana. Papa, meza n'agasprite aho ngaho. Urabizi ibyo nkunda, we ubizi. Akarahure se karahari buriya? None se? Sha, nta kibazo, meze neza. Ah, sha, ubu ndi kano kantu buriya niko kajya kangwa ku nzoka. Niko kamwe kabinkorera neza n'igihe Ejo numva. se ntiwabura kukanywa? Ejo warazinyweye ariko. Ejo? Ejo warazinyweye. Nazinyweye. None se ka kantu kawe se ujya ukunda ko? Okay, meza na Sprite hariya, nta kibazo. Eh. Rega ubambwiye amagambo menshi nanjye. Oya, ejo rega watumye inzoga nanjye ndikanga mwana. Inzoga zi. Inzoga zingana Njyewe kwa nyuma inzoga. Yamaye ejo. Aha. Satumye wa murumuna wawe. Ni amashyarigo yawe uvuga. Reka! Umenyereyeho. Murumuna wawe ejo wamutumye inzoga ye. Ejo niri mu kazi Ah, wagira ngo kenshi kenshi cyane. Ubujijisha uyu ntahakusi, niba ari ujijisha ntahakusi. Oya. Ahubwo reka njye mbe nanicariye hariya mbere. Ibyo turaza kubiganiraho Iyo ndi nyuma. wicaye nabi bityo uraza kwishyurira rimwe n'ubundi. Sawa. Nawe ubundi nakubwira kuri ya projet nshyashya twari dufite yo kuzamura label muzika nyarwanda, niyo mpamvu nakubwira. Baromani naje sha, akaswigi. Ah, dore Dore sha, dore wabonye ariko Ukuntu ndagukuriye. uranayamena sha, utazamena amacupa ukankura mu kazi. Njye noneho ugura nabyemere mba n'izindi. Ah. Hey, mukuru waje no kuvuga ngo ejo guhera ejo ariko nduma buri kanya, buri kanya, buri kanya aje kuzana. Urambana kiriya, ariko burya bwose rero kiriya kinini. Ah, Kevin. Wawe se. Mukuru wanje, reka buriya uretse nkubwire n'irindi banga, ariko se reba nukubwire icyo mbaga nawe nuko utumvaga, wagira ngo ufite ibiduzi bishorobwa mu mutwe. Umva se nkubwire, ariko maze udebe iriya boro mukuru wanjye ari kuyishaka. Mukuru wawe? Bo Amstel ine, Fanta imwe. Yavuga Fanta ihuta fiti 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 fiti. Kevante. Chapulishi chapulishi iriya nini, ako gatoya kugamo ngo amasike bikinini. Icyo iki, yes, niki niki. Wewe changa benshi.